Reka nongere bahe kazi mwese mwamaze gukora subscribe kuri channel ya YouTube Yambi TV official ndetse namwe mudukurikiye mutarakora subscribe ariko mukundi inkuru ndetse n'ibiganiro tubagezaho. Uyu munsi rero tubazaniye inkuru y'akababaro, inkuru y'ubuzima bukakaye, inkuru twahawe n'umuntu twahinduriye amazina, inkuru y'ibazo yaciyemo ubwo yajyaga mu rukundo n'imbwa hanyuma bigatuma atandukana n'umugabo we. Ni inkuru iteye agahinda. Reka tubareke mwiyumvire, nibutsa gukanda subscribe ndetse no gukanda akamenyetso k'inzogera kaza ku ruhande kugira ngo mukomeze gukurikira ibice by'inkuru ndetse no kwinjira muri groupe ya WhatsApp kugira ngo zige zibagira mu buryo bworoshye. Link yayo iraho munsi ya video. Reka rero tubareke mwiyumvire. Muraho, nitwa Muhimpundu Ariane, ntuye umujyi wa Kigali. Ndifuza kubagezaho ubuhamya bwanjye buteye ubwoba, ubuhamya bw'inzira y'umwijima naciyemo, ubuhamya bw'ubuzima bubi naciyemo kubera inshuti mbi, kugeza ubwo nabaye umucakara wo gusambana n'imbwa twari dufite mu rugo. Data wera wo mu ijuru, uri Imana nyamana, uri Imana idukunda nta kiguzi, ndagushimiye kubw'uyu mwanya umpaye ngo mbwire isi yose iby'inzira yawe ndetse ngo nibutse abana bawe isezerano waduhaye, isezerano ryo kudukunda, kutubabarira no kuturengera. Ndasengera buri wese ugiye kumva ubuhamya ngo musigire inyigisho kandi bumuhindure. Muragije urubyiruko rwose, inkumi n'abasore, Abanyarwanda n'Abarundi banyumva, ngo bahe gusobanukirwa inzira yawe kandi ubarindire kurokoka muri iyi si y'umwijima. Urakoze Data kutwumvise, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Uko nababwiye, nitwa Muhimpundu Ariane, ni umujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo. Mu mwaka w'2015 nibwo nagize ibi bikomeye cyane mu buzima bwanjye, byanamvirimo gutandukana n'umugabo wanjye nyuma y'imyaka 3. Ubundi mvuka mu muryango w'abana 4, nkandi umwana wa 3 mu muryango, babiri b'abahungu na babiri b'abakobwa, ni ukuvuga njye na karumuna kanjye. Navutse mu mwaka w'1987, mfite imyaka 36. Mu myaka ya 2008 ubwo nitegurwa kwinjira muri kaminuza, Data yari umushoferi w'amakamyo naho mama akaba yarakoraga ubucuruzi bwo kurangura no kugurisha imyaka mu mujyi wa Kabuga. Nakuriye mu muryango wifashije kandi nkunzwe cyane kubera ko nacishaga make kandi nkubaha ababyeyi banjye. Ubwo nigaga muri kaminuza muri Kiste, nabanaga n'abakobwa babiri. Abakobwa nabigiye ibintu byinshi cyane kandi byo bitumye mbagenera ubutumwa. Ubundi nakuze ntanywa inzoga, nkura ntazi umuhungu icyo ari cyo, ariko umunsi wanjye wo kurinda umukwa wabaye umwe. Anje n'umukobwa twabanaga, namenyanye nawe kubera ko yavukanaga n'umuhungu twiganye secondaire. Naho Brigitte we ni umukobwa nasanze abana na Anje mu nzu, kandi bose bari abanyeshuri bigaga imbere yanjye muri revo ya kabiri. Abo tubana nabo bagira uruhare runini mu myitwarire yacu. Anje na Brigitte bari abakobwa bakundaga kuryoshya kandi bakunda inzoga. Mu gihe twabanye nihagaze igihe gito, hanyuma mu kanya gato ntangira kwisanga ngerana nabo mu tubyiniro two hirya no hino muri Kigali ndetse batangira kunyigisha uburyo bwo gushaka amafaranga mu bagabo. Kimwe mu bintu bibaza mu buzima ni ugutakaza ubusugi ku muntu utigeze ukunda ndetse utazigera umenya. Umunsi ngo twari mu kabyiniro Nyamirambo, Brigitte na Ange bari kumwe n'abagabo bakuze ndetse bisa naho bamenyeranye, ariko mu by'ukuri abo bagabo bari inshuti za Ange, ariko yaryamanaga n'umwe muri bo. Njye nari nicaye bisa naho nta muntu w'umugabo turi kumwe, ndetse Brigitte yari ategereje umugande bari bamaze iminsi bacuditse. Muri abo bagabo bari aho, umwe yatangiye kunganiza ndetse angurira inzoga, kandi nk'ibisanzwe mu kabari yankoragaho ndetse akabwira abo twari kumwe ko nawe yabonye umugore uri umumara imbeho. Yavuga iryo jambo abandi bati bitwaye iki, Anje yahise anyandikira message kuri WhatsApp maze ambwira yuko ntagomba kuba umwana ndetse ko ngomba guhagurukira amafaranga 15,000 ngo ndarane n'uwo mugabo. Twakomeje gusangira ndetse uwo mugabo akomeza kunganiza ndetse ambaza niba ndi bumuraze, maze ndamubwira nti upfa kuba wishoboye. Ako ni akajambo bagenzi banjye bakunda gukoresha, ariko mu by'ukuri kasobanaga ko umugabo ushoboye ari ufite amafaranga, mu gihe abagabo bamwe bajyaga bibwira yuko gushobora ari ukwitwara neza mu gitanda. Burya abantu bicuruza nta munezero mu buriri baba bakeneye ndetse nta n'urukundo baba bafitiye abo bagabo. Icyo bashaka ni amafaranga, kandi iyo bayabonye nta kindi bamupfana. Brigitte yarahagurutse yimuka kabari. Brigitte yarahagurutse yimuka kabari ajya gusanga uwo mugande bavuganagaho yaramurangiye. Amasaha amaze kwicuma, uwo mugabo twaganiraga yarampagurukije anjyana mu ruhande rwo kubyiniramo nuko turabyina. Bigeze hagati arambwira ngo arumva ashaka ibintu ngo ninze tujyane kuryama.
numvaga nasinze kandi nari naniwe cyane ko hari kwa gatanu nimugoroba kandi twe twavuye muri kaminuza sinabona umwanya wo kuruhuka numubaje niba afite aho turi bujyane ambwire ko turi bujyane muri ghetto ye yabaga mu nyakabanda nuko ndamwemerera twarasohotse kandi dusohoka dudasezeye Ange cyane ko yarahuze n'igisaza yarasanzwe akura amafaranga twarasohotse dutega moto twerekeza nyakabanda ngenda meze nk'intama ijyanwe mu ibagiro ngenda asa numva n'ufite ibazo byinshi mu mutima ariko akazungera k'inzoga kagatuma numva ntacyo nitayeho twageze nyakabanda nuko yishyura motari hanyuma afata akaboko tuzamuka hagati y'amazu twinjira mu gipangu byari maze kuba nka saa saba z'ijoro muri icyo gipangu harimo amazu menshi bigaragara yuko akodeshwa hanyuma turakomeza twinjira mu nzu yabagamo nasanze gito yisirimutse cyane ndetse mbona ko uwo mugabo afite amafaranga yambwiye yuko ari haba by'akazi ariko afite umuryango mu burengerazuba yatangiye kusamagura bya nyabyo ndetse numva ndi kuzamuka mu bushyuhe numva ndi guhumeka insigane uko yakomezaga kunkoraho akorakora amabere yanjye numvise agenda amanuka ashaka gusatira imyanya yanjye y'ibanga maze mpita nibuka ijambo abakobwa twabanaga bigeze kuvuga ubwo twari turyamye aho tuba nigeze kumva Ange abwira Brigitte ati kirazira ko umugabo mutaziranye agukora ku ikariso ataraguha amafaranga mu ntoki nk'umuntu wari umaze kumenyera umujyi nahise mfata akaboko k'uwo mugabo mubwira ko tutarumvikana amafaranga yarandebye babaye arambaza ngo ni iki nabuze arambaza ngo nshaka amafaranga ngahe mubwira ko nshaka 30,000 yahise akora mu ipantaro amereza amafaranga 20,000 arambwira ngo ayo niyo yabonetse kandi tuba inshuti azampa n'ibirenze sinazuyaje cyane ko nk'umunyeshuri numvaga ari menshi narayakiriye nyashyira muri marete hanyuma umukino urakomeza yanyambuye imyenda yanjye yo hejuru nuko atangira kurigata umubiri wose numva urumeza ruraje ndetse ntangira kugenda mpinduka nuko nawe ntiyazuyaza arakomeza arandigata ndetse mvanamo imyenda yanjye yose atangira kundigata mu myanya y'ibanga umubiri wanjye wacitse intege wose maze nawe abibonye atangira kumvanamo imyenda vuba vuba ndetse ahita amirikira ku buriri nari nasinze cyane ariko nabashaga kumva neza ibiri kuba natangiye kumva igisa n'icumu rikomeretse ntangira kumva ububabare hagati y'amaguru yanjye ndetse ndataka cyane yarakomeje ariko nkumva ntibishimishije kuko numvaga ububabare igihe cyarageze numva nyinjiye wese nanjye ntangira kumva uburyohe buvanze n'uburibwe noherezaga akaboko kanjye ngo nkuremo iryo cumu ariko akakigizayo ndetse nkabona intoki zanjye zije zitukura igice cya mbere cyarangiye nuko mva kuri ubwo buriri nicara hasi mpinnye amavi nubika umutwe mu maguru ntangira kurira impamvu narize yarayibonaga yarazi neza yuko nyambuye ubusugi bwanjye kandi ko natesekaye yaraje nyicara impande nawe yambaye ubusa arankikira arambwira ngo nimwihangane hashize umwanya nk'isaha imwe yifuza ko dukomeza ndamuhakanira mubwira ko yariba muri marete agafata amafaranga ye ariko akandeka ariko ntiyabikora yakomeje kunyinginga ndanga ndamutsembera nuko ajya ku gitanda aricara ndetse nkabona ari kwibaza cyane kandi nkabona umuheto we wafoye amasaha saa kumi ageze nahise nambara imyenda yanjye nuko ndamusezera mbona biramubabaje cyane arampobera aransoma arambwira ngo ndi umukobwa mwiza yanyatse nimero ndayimuha nuko arankingura ndasohoka ambwira ko azahamagara tukongera tugahura nasohotse muri icyo gipangu kandi imbeho yari yose kandi hasaga nk'ahanyerera kuko icyo cyumweru hari haguye imvura nyinshi muri Kigali nageze kuri kaburimbo maze ntega moto nerekeza mu biryogo aho twabaga ninjiye mu gipangu nkingura inzu twabagamo nsanga abakobwa bose nta n'umwe wigeze uhagera nahise ndyama n'umunaniro mwinshi nkomeza gutekereza ibyambayeho maze nza kwisanga nasinziriye nongeye gukanguka mu masaha ya saa tanu nsanga Ange ari kwarura ibyo kurya twararebanye araseka cyane arambwira tubanza ingoma yaraye yumvise umurishyo ngo kuko uburyo naguye agacu akaza agakingura ntumva agateka bikarinda bishya ngo ngomba kuba nahuye n'umuntu uzi gukora akazi narimyoje nubika umutwe maze mpita mfata keto shyushya amazi nuko nerekeza muri dushe nageze muri dushe nkuyemo ikariso mbona yahinduye ibara mbona yabaye umutukutuku ndiyuhagera ndetse ndikandakanda mu bikomere hanyuma mfura iyo kariso naraje ntekereza Ange ibyambayeho byose maze araseka cyane yewe nkabona byamushimishije nuko amaze kunyumva arambwira ati ubu Kigali wayisobanukiwe ati kandi nintaba umwana nzakorera kashi nyinshi cyane ati kandi uyu mugoroba nidusubirayo urakora izindi kashi numvaga mfitiye ahamuka kubera ibyambayeho ariko nari maze kurinda imuka nakomeje ubwo buzima nkomeza kunywa inzoga n'aba bakobwa banyigisha amayeri menshi yo gukurura abagabo harimo no kwifashisha imbuga nkoranyambaga nabigiyeho byinshi
mbigiraho kunywa byabwenge mbigiraho ubucakura Brigitte yakundaga cyane urumogi kandi yakundaga kureba pornography cyane ndetse yanavugaga yuko yumva yazikina yarafite laptop yuzuyemo filime z'urukoza Sony kandi yajyaga zishyiramo twese tukareba ndetse nanjye ntangira kubatwa nazo twarebaga izo filimi ndetse zazamura ubushyuhe tukikinisha nari naramaze guhinduka bikomeye ariko ababyeyi banjye nta makuru na make bari bafite nabaswe n'umwuka w'ubusambanyi bugamije amafaranga mbatwa n'umwuka wo kureba pornography ndetse n'uwo kwikinisha natangiye kudatsinda neza amasomo yanjye ndetse ngira ubwoba ko ntazashobora kurangiza amashuri nabonaga amafaranga menshi kuko nabonaga gahunda nyinshi z'abagabo ubundi Ange na Brigitte babikoraga ku rundi rwego kandi bifuzaga yuko tugendana nakandagiye mu mujyi wa Kampala ku nshuro ya mbere kubera nkandagira Bujumbura ku nshuro ya mbere kubera bo twageze Goma tugera Tanzania kubera gahunda z'ubusambanyi nari mfite umuhungu w'umuhanga twiganaga yajyaga mfasha mu gukora imikoro yo mu ishuri igihe nahari kandi naza akansobanurira cyane cyane mu gihe cy'ibizamini nk'igihembo nanjye nirindaga yuko yicwa n'inzara cyane ko abasore benshi muri kaminuza nta kintu babaga bariho iminsi yaragiye indirataha hanyuma mu mwaka w'2012 nsoza amashuri yanjye nyuma yo kurangiza naje kujya mu rukundo n'umusore w'umukire wayoboraga kompanyi ntari buvuge aho nagoraga akazi ka data entry uwo musore yari umunyamafaranga kandi nanjye nari nkeneye umusore ufite cash tukabana nari mfite inyota yo gutunga menshi cyane yabonaga ndi marayika kandi nibyo koko nari nshinguye cyane kandi ntuje yambanaga umugore mwiza nyamara umugore mwiza atangwa n'Uwiteka kuko si icyo kimero n'amaso meza abakobwa batereka nakundanye nawe igihe ndetse igihe kigeze anyambika impeta ya fiancaye yari umurokore ku gihe twamaranye nabonaga ntacyo ambaza ntibyambuzaga kumuca inyuma cyane ko nari nsigaye mfite abagabo bakize duhura kandi tugahurira ahantu hiyubashye cyane igihe cyarageze dukora ubukwe byabaye urugendo rukomeye cyane kandi mbona ababyeyi banjye basagwa n'umunezero mwinshi cyane ndetse bansabira umugisha wo kubaka urugo rugakomera ariko ubanza bararuhiraga ubusa bari bameze nk'abari gutera imibavu amazirantoki ntibari bazi yuko namaze kuba igihomora nabonye inshuti zanjye zinezerewe ariko muri izo nshuti ntabwo Brigitte na Ange bari bahari kuko Ange we yari yibereye Dubai naho Brigitte numvaga ngo yigire muri Afrika y'Epfo Ange niwe twavuganaga cyane nyuma y'ubukwe nabanye n'uwo mugabo tubana muri Kicukiro aho yari afite inzu umugabo wanjye yakundaga guhora muri misiyo cyane nanjye nkakunda kuba ndi mu rugo kuko akazi nahise ngahagarika yazaga nkumbuye cyane yaza akampobera akansoma ubundi akihuta ajya kureba imbwa yakundaga cyane yari imbwa y'ibigango kandi yari ifite umukozi uza kwigisha icyongereza ndetse no kuyikoresha siporo iyo mbwa yatozwaga imyitwarire myiza ku bantu kandi gatozwa kumva icyongereza ku buryo kuyibwira ikintu mu cyongereza yarakize yahitaga igikora iyo nageraga irungu nacanaga televiziyo nkareba yandambira nkajya kuri interineti nkareba utundi tuntu cyangwa se nkareba pornography nari narabaswe nazo ku rwego rwo hejuru ubwo nari ntwite inda y'amezi ane umugabo wanjye yagiye muri misiyo y'akazi muri Kameruni kandi yagomba kumara ibyumweru bibiri rimwe nicaye mu rugo ndi kureba pornography maze ntungukira kuri video yabaye intandaro yo gusenya urugo ndi kureba izi filimi z'ubusambanyi kuri interinete nabonye video nyitindaho nabonye video y'umukobwa ari kurongorwa n'imbwa nakomeje kwitegereza iyo mbwa iri gusambanya uwo mukobwa ndi umuvuduko iyo mbwa ifite numva ntangiye guhinduka umubiri wose ndetse rwose numva ngize ubushake bukabije nabonaga uwo mukobwa ibyishimo byamurenze atakavuze induru kubera uburyohe urusaku rwe rungera mu matwi maze rukwirakwira umubiri wanjye wose nari njyenyine mu rugo maze ndasohoka ngira hanze negera inzu imbwa yacu yabagamo ndayitegereza nitegereje iyo mbwa nayirandeba mbona yabuze ahica ngo insanganire kuko byari ibisanzwe kuko yakundaga gukina nanjye numvaga ndekwitekereza cyane numvaga nshaka kwigerageza ngo ndebe ko yamara ubushyuhe narayikinguriye iransanganira turakina maze ngenda nyikinisha tujyana mu nzu ndakinga nicaye muri saro kandi hagarara impande yanjye nkomeza kureba pornography ndetse nayo nkayereka ngo irebe nari nabaye nk'umusazi kugeza ubwo nayo ntangiye kwereka imbwa porno ngira ngo ahari nayo irabibona numvaga ashaka yuko ibona icyo nshaka natangiye kuyikorakora ndetse nkuramo imyenda yanjye nkomeza kuyikora ku myanya ndangagitsina yayo kandi mboneye imiragaragaza ibimenyetso by'ubushake nahisemo gufata icyemezo nicara mu ntebe amaguru nyanya shyira hamwe dushyira inkokora ndangije
imbwa yanjye ndayiyegereza nayiraza. Reka mvuge igice cya mbere cy'inkuru uko narongowe n'imbwa yanjye ikantarukanya n'umugabo arahakirangiriye. Nifuza gukora igice cya kabiri cy'inkuru rero, icyo usaba gusaba ni ukora subscribe kuri YAMBI TV Official, ugakanda akamenyetso k'inzogera kaza ku ruhande, hanyuma kandi ukinjira muri groupe yacu ya WhatsApp kugira ngo ujye ubasha kubona link mu buryo bworoshye.